Himundi wo mu gihe tukiri kuri aya makuru yihutirwa mu Rwanda tubanze tujyana imbere ya gereza ya Nyarugenge ahazwi nk'imageragere uko byifashe ikuri ari amarembo magari ya kiriya gihome inyuma y'imbabazi z'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Perezida Paul Kagame ku mfungwa ziri kwitegura zisezera abagenzi bazo ngo zisohorwe izirimo n'ikimenya bose Edouard Bamporiki uyu wahoze ari umunyamabanga wa leta yahuzuriranye abanyamakuru by'umwihariko bakorera ku mbuga nkoranyambaga nka YouTube inyuma y'inkuru yabyutse kwirakwizwa ku mbuga nkoranyambaga nanone by'umwihariko ko urwa YouTube ku mbabazi zahawe abarimo Aimable Karasira nayo uheruka gusaba imbabazi hagati mu rukiko ku myitwarire mu rubanza nubwo gikomeje kwanga gusinya ibipapuro by'abamuburanisha ni Perezida wa Repubulika y'u Rwanda rwo wahaye imbabazi abagororwa bari barafunzwe barimo Edouard Bamporiki wahoze ari umunyamabanga wa leta muri Ministeri y'urubyiruko n'umuco ndetse na Lieutenant Gasane Emmanuel wari guverineri w'intara y'Iburasirazuba iteka rya Perezida wa Repubulika y'u Rwanda rimbabaza abagororwa ryasohotse mu ijoro rya kera rya tariki 18 ukwakira umwaka wa 2024 aho ryagaragaje ko hari abagororwa bahawe imbabazi barimo n'abari bafungiwe mu igororero rya Nyarugenge ku wa 23 wo mutarama 2023 nibwo urukiko rukuru rwongereye ibihano byari ibyarahawe Edouard Bamporiki wari umunyamabanga wa leta muri Ministeri y'urubyiruko n'umuco by'imyaka igera kuri 4 icyo gihe rwategetse ko uyu mugabo afungwa imyaka igera kuri 5 natanga ihazabu nibura y'amafaranga y'u Rwanda agera kuri miliyoni 30. Icyo gihe Bamporiki yari yarahamijwe ibyaha birimo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya ndetse no gukoresha mu nyungu ze bwite ububasha ahabwa n'itegeko hashingiwe ku mafaranga yahawe n'umushoramari Igatera Norbert mu iburanishwa ry'urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge. Kuri Gasane Emmanuel rero uyu wahoze ari guverineri w'intara y'Iburasirazuba urukiko rwisumbuye rwa Nyagatare rwari rwaramukatiye gufungwa nibura imyaka igera kuri 3 ndetse n'amezi 6 ni hazabu ya miliyoni 36 z'amafaranga y'u Rwanda ni nyuma yo kumuhamya icyaha icyo gukoresha ububasha ahabwa n'amategeko ku nyungu ze bwite yabahawe imbabazi bose rero barasabwa gukurikiza ibintu bitandukanye birimo no kwiyereka umushinjacyaha mu rwego rw'ibanze rw'aba ndetse naho ubushinjacyaha abukorera kumenyesha umudugudu akagari ndetse n'umurenge icyo kimwe n'akarere byahaba mu gihe cy'iminsi 15 kuva iri teka ritanga gajwe mu igazeti ya leta ya Repubulika y'u Rwanda yari kandi kwitaba umushinjacyaha ku rwego rw'ibanze rwahatuye yaho umushinjacyaha akorera inshuro imwe nibura mu kwezi ku munsi wateganyijwe n'umushinjacyaha ku rwego rw'ibanze ndetse no gusaba minisitiri ubifite mu bubasha uruhushya igihe cyose ashatse kujya mu mahanga cyangwa gusohoka igihugu cy'u Rwanda ibyo rero byose bigomba kubahirizwa kuri aba bahawe imbabazi kugeza igihe basigaje cy'igifungo cyari cyaragenywe iyo bitubahirijwe rero hari ubwo wawe imbabazi ashobora kuzamburwa yayiteka rikomeza rigira ati imbabazi za Perezida wa Repubulika zishobora kwamburwa uwazihawe bitewe n'imwe mu mpamvu zikurikira yakatiwe kubera ikindi cyaha mu rubanza rwabaye indakuka yatubahirije kimwe mu byategetswe muri iri teka icyo gihe kandi ngo wawe imbabazi afungwa nibura igice cy'igihano cy'igifungo yari asigaje igihe yabwaga imbabazi uretse abahawe izi imbabazi rero ku gihano bari basigaje yari n'uwagabanyirijwe ibihano ari we PC tuyishimire Moyizu uyu uhanishijwe igifungo cy'imyaka 25 icyakora kuri ubu nyuma y'izi mbabazi za Perezida wa Repubulika y'u Rwanda akaba yagabanyirijwe imyaka 15 agasigara ni 10 tutazi niba kuko azayimara muri gereza icyakora ibi nanone byaherekejwe n'andi makuru yahamyaga neza ko Aimable Karasira uyu nawe ufunzwe akurikiranyweho ibyaha birimo guhakana genocide yakorewe abatutsi ndetse no gupfubya yaba yarekuwe kuri izi mbabazi za nyakubahwa Perezida Paul Kagame ni amakuru yabyutse akwirakwizwa ku mbuga nkoranyambaga ku by'umwihariko rwa YouTube avuga ko uyu mugabo yafunguwe icyakora tukaba tubafitiye amakuru ko uyu mugabo yatigeze afungurwa cyangwa ngaze kuri listi y'abantu bagabanyirijwe ibihano uyu Edouard Bamporiki rero yaburanye yemera bimwe mu byaha yari yararezwe n'ukasaba ku igihano cyo gufungwa nibura imyaka 4 yakatiwe cyasubikwa nibura n'ihazabu ya miliyoni 60 yari yaciwe ikagabanywa Bamporiki yari hamwe n'icyaha gifitanye isano na ruswa ndetse no gukoresha umwanya afite mu nyungu ze bwite yaburana mu bihe bitandukanye yemeye icyaha avuga ko yakiriye amafaranga agera kuri miliyoni 10 z'umucuruzi kugira ngo amufashe ibyo yashakaga kugera akoresheje ingufu afite mu butegetsi birimo no gufunguza umugore we n'uwo mucuruzi mu buryo butamenyerewe rero uyu mugabo kuva yashinjwa ikandi akanagezwe imbere y'inkiko Bamporiki yarafungiwe mu rugo kugeza magingaye
Icyakora amakuru dufite nuko nasohoka muri gereza ari busohokere mu marembo ya gereza ya Nyarugenge ingiyi yari sanswe ifite dosiye z'ibyaha yarakurikiranwe. Urubanza rwe rero ruri muzavuzwe cyane mu gihugu cy'u Rwanda umwaka ushize by'umwihariko mu mpera z'umwaka wa 2023. Muri Gicurasi rero umwaka ushize Perezida Kagame yahagaritse ku mirimo Edouard Bamporiki wari umunyamabanga wa Leta ushinzwe urubyiruko n'umuco kubera ibyo akurikiranweho. Nyuma gato rero itangazo rimwirukana urwego rw'ubugenzacyaha RIB rwahise rutangaza ko Bamporiki afungiwe mu rugo akaba akurikiranwe icyaha cya ruswa. Uyu mugabo avuga ko yavukiye mu muryango ukennye mu karere ka Nyamasheke mu burengerazuba bw'u Rwanda akagera i Kigali ari mukuru aho yakoze imirimo iciriritse kugeza amenyekanye mu kinamico ndetse aza no kugera ku ishyaka riri ku butegetsi RPF Inkotanyi. Bamporiki yagaragaye kenshi mu biganiro ku burere mboneragihugu n'ubumwe n'ubwiyunge mu kunga abahutu n'abatutsi mu Rwanda. Numusizi akaba umwanditsi akaba umukinnyi wa filime n'amakinamico akaba yari amaze imyaka igera kuri ine rero yari umudepite w'ishyaka riri ku butegetsi ariryo RPF Inkotanyi. Muri 2017 uyu mugabo yagizwe umukuru w'itorero ry'igihugu naho mu 2019 agirwa ushinzwe urubyiruko n'umuco muri guverinoma y'u Rwanda. Bamporiki w'imyaka 39 kuri ubiri gukaba akaba 40 hafi 41 yazwi cyane mu ikinamico runana wakina yitwa Kideyo. Yazwiho kandi kuba intyoza mu Kinyarwanda ndetse no gushimagiza Perezida Kagame n'ishyaka riri ku butegetsi. Uyu mugabo azwi kandi ku magambo atavuga rumwe aho yavuze ku mubyeyi we nyina muri Gicurasi 2017 akavuga ko nyina hari amagambo ajya amubwira icyakora nyina akaba agikomeje ibikorwa ngo bya genocide ndetse n'ivangura moko. Icyo gihe rero avuga aya magambo yanenze kuba bamwe mu muryango we bagifite ivangura moko asubiramo ko nyina ubwite yamubwiye ati uko ubona zirushaho ubwo ndavuga inyenzi cyangwa inkotanyi kugenda zigushyira imbere ni nako zizakurangiza. Muri 2010 rero uyu Bamporiki yahawe igihembo n'ikigo Imbuto Foundation cy'umugore wa Perezida Paul Kagame gihabwa urubyiruko rw'indashyikirwa mu Rwanda kubera ibikorwa bye by'ubuhanzi ndetse na sinema. Bamporiki rero ni umunyapolitiki utavuga rumwe bamwe bashima kwitanga kwe mu icengezamatwara ry'ishyaka riri ku butegetsi RPF ubumwe n'ubwiyunge ndetse n'uburere mboneragihugu. Hari n'abamunenga rero ibirimo gusebya nyina ndetse kuka rubanda yaho uwo mubyeyi we atari cyangwa atabashaga kwigerera ngo avuge abandi bakavuga ko acinye inkoro cyane ko abo yabasubije avuga ko acinye inkoro ye yabikababara. Yabahawe imbabazi bose rero barasabwa gukurikiza ibintu bitandukanye birimo no kwiyereka umushinjacyaha mu rwego rw'ibanze rwaho aba ndetse naho ubushinjacyaha abukorera kumenyesha umudugudu akagari ndetse n'umurenge icyo kimwe n'akarere byahaba mu gihe cy'iminsi 15 kuvira iteka ritangajwe mu igazeti ya Leta ya Repubulika y'u Rwanda. Hari kandi kwitaba umushinjacyaha ku rwego rw'ibanze rwahatuye aho umushinjacyaha akorera inshuro imwe nibura mu kwezi ku munsi wateganyijwe n'umushinjacyaha ku rwego rw'ibanze ndetse no gusaba minisitiri ubifite mu bubasha uruhushya igihe cyose ashatse kujya mu mahanga cyangwa gusohoka igihugu cy'u Rwanda. Ibyo rero byose bigomba kubahirizwa kuri aba bahawe imbabazi kugeza igihe basigaje cy'igifungo cyari cyaragenywe. Iyo bitubahirijwe rero hari ubwo wahawe imbabazi ashobora kuzamburwa yayiteka rikomeza rigira ati imbabazi za Perezida wa Repubulika zishobora kwamburwa uwazihawe bitewe n'imwe mu mpamvu zikurikira. Yakatiwe kubera ikindi cyaha mu rubanza rwabaye indakuka yatubahirije kimwe mu byategetswe muri iri teka. Icyo gihe kandi ngo wahawe imbabazi afungwa nibura igice cy'igihano cy'igifungo yari asigaje igihe yahabwaga imbabazi. Uretse abahawe izi imbabazi rero ku gihano bari basigaje hari n'uwagabanyirijwe ibihano ari we PC Tuyishimire Moyizuyu uwanishijwe igifungo cy'imyaka 25 icyakora kuri ubu nyuma y'izi imbabazi za Perezida wa Repubulika y'u Rwanda akaba yagabanyirijwe imyaka 15 agasigara n'icumi tutazi niba kuko azayimara muri gereza. Icyakora ibi nanone byaherekejwe n'andi makuru yahamyaga neza ko Mabre Karasiru na ufunzwe akurikiranyweho ibyaha birimo guhakana genocide yakorewe abatutsi ndetse no gupfobya yaba yarekuwe kuri izi imbabazi za nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Ni amakuru yabyutse akwirakwizwa ku mbuga nkoranyambaga ku by'umwihariko rwa YouTube avuga ko uyu mugabo yafunguwe. Icyakora tukaba tubafitiye amakuru ko uyu mugabo yatigeze afungurwa cyangwa ngaze kuri lisiti y'abantu bagabanyirijwe ibihano. Uyu Edouard Bamporiki rero yaburanye yemera bimwe mu byaha yari yararezwe nuko asaba ko igihano
cyo gufungwa nibura imyaka 4 yakatiwe cyasubikwa nibura ni hazabu ya miliyoni 60 yari yaciwe ikagabanywa bamuriki yari hamwe n'icyaha gifitanye isano na ruswa ndetse no gukoresha umwanya afite mu nyungu ze bwite yaburana mu bihe bitandukanye yemeye icyaha avuga ko yakiriye amafaranga agera kuri miliyoni 10 z'umucuruzi kugira ngo amufashe ibyo yashakaga kugera akoresheje ingufu afite mu butegetsi ibirimo no gufunguza umugore we n'uwo mucuruzi mu buryo butamenyerewe rero uyu mugabo kuva yashinjwa ikanda kanegezwe imbere y'inkiko bamuriki yarafungiwe mu rugo kugeza amagingaye icyakora amakuru dufite nuko nasohoka muri gereza ari busohokere mu marembo ya gereza ya Nyarugenge ingiyi yari isanzwe ifite dosiye z'ibyaha yarakurikiranwe urubanza rwe rero ruri muzavuzwe cyane mu gihugu cy'u Rwanda umwaka ushize by'umwihariko mu mpera z'umwaka wa 2023 muri Gicurasi rero umwaka ushize Perezida Kagame yahagaritse ku mirimo Edouard Bamporiki wari umunyamabanga wa leta ushinzwe urubyiruko n'umuco kubera ibyo akurikiranweho nyuma gato rero itangazo rimwirukana urwego rw'ubugenzacyaha ribu rwahise rutangaza ko Bamporiki afungiwe mu rugo akaba akurikiranweho icyaha cya ruswa uyu mugabo avuga ko yavukiye mu muryango ukennye mu karere ka Nyamasheke mu burengerazuba bw'u Rwanda akagera i Kigali yari mukuru aho yakoze imirimo iciriritse kugeza amenyekanye mu kinamico ndetse aza no kugera ku ishyaka riri ku butegetsi RPF Inkotanyi Bamporiki yagaragaye kenshi mu biganiro ku burere mboneragihugu n'ubumwe n'ubwiyunge mu kunga abahutu n'abatutsi mu Rwanda n'umusizi akaba umwanditsi akaba umukinnyi wa filime n'amakinamico akaba yari amaze imyaka igera kuri 4 rero yari umudepite w'ishyaka riri ku butegetsi ari ryo RPF Inkotanyi muri 2017 uyu mugabo yagizwe umukuru w'itorero ry'igihugu naho mu 2019 agirwa ushinzwe urubyiruko n'umuco muri guverinoma y'u Rwanda Bamporiki w'imyaka 39 kuri ubiri gukabakaba 40 hafi 41 yazwi cyane mu ikinamico runana wakina yitwa Kideyo yazwiho kandi kuba intyoza mu Kinyarwanda ndetse no gushimagiza Perezida Kagame n'ishyaka riri ku butegetsi uyu mugabo azwi kandi ku magambo atavuga rumwe aho yavuze ku mubyeyi we nyina muri Gicurasi 2017 akavuga ko nyina hari amagambo ajya amubwira icyakora nyina akaba gikomeje ibikorwa ngo bya genocide ndetse n'ivangura moko icyo gihe rero avuga aya magambo yanenze kuba bamwe mu muryango we bagifite ivangura moko asubiramo ko nyina ubwite yamubwiye ati uko ubona zirushaho ubwo ndavuga inyenzi cyangwa inkotanyi kugenda zigushyira imbere ni nako zizakurangiza muri 2010 rero uyu Bamporiki yahawe igihembo n'ikigo Imbuto Foundation n'icy'umugore wa Perezida Paul Kagame gihabwa urubyiruko rw'indashyikirwa mu Rwanda kubera ibikorwa bye by'ubuhanzi ndetse na sinema Bamporiki rero n'umunyapolitiki utavuga rumwe bamwe bashima kwitanga kwe mu icengeza amatwara ry'ishyaka riri ku butegetsi RPF ubumwe n'ubwiyunge ndetse n'uburere mboneragihugu hari n'abamunenga rero ibirimo gusebya nyina ndetse kukarubanda yaho uwo mubyeyi we atari cyangwa atabashaga kwigerera ngo avuge abandi bakavuga ko acinye inkoro cyane ko abo yabasubije avuga ko acinye inkoro ye yabikababara